kanyanga mu mutaranda ka bro. Hey, y'all come look at this. Batingwe aragikubisa aracyicarira. Umugo ni ni cyasatana. Ele mundo para ngui. Kibirindo yakicara hejuru. Urumva? Agwa kigwigirisa. Kibirindo ya akicara hejuru Yesu wacu ni muzima. Ese ni muhumure. Ya kibirindo ya akicara hejuru. Imushireho we nta kibazo. Iyi ni mashini yo gutegura imbuto kugira ngo muze munya wa muze munwa umutobe mwiza juice fuka masi ngusenge ndanze byihorere sawu ndabarira mubaze gato hari akantu kamatsiko ngifite nshaka kukubaza nashakaga kukubaza ngo iyi bitsina byombi muhuye hari ukuntu ngo imibonano yanyu ibera mu kibuno ari yo mpamvu mwambarizo pampa so yo mibonano yacu yabereye mu kibuno babaduciye ico bita amafiriyeri badupanuye kwa kundi k'umugore ubu mfite imbyaro amabere yarakururuse yarabaye nk'imishumi nk'icebe ry'inka yarawonkeje afite imbyaro myinshi sibyo ariko hagati aho ngaho twebwe baba baraturoboye icyo bita umwoyo barawumenaguye barawutobaguye bikaba ngombwa ko tugiye kwihagarika bituvuna bikaza bidutunguye ndwo nta parido bigira ni transite ngo kibaza ibijyanye n'intanga z'ingurube ariko n'iby'inka ntabwo birakora neza ibyingurube byo sinabisubiza reka minisita bisubize hanyuma ku revo ya selire hazajya habaho abantu batera intanga ku mafaranga makeya ariko buri muntu wese azajya atererwa intanga igihe akeneye gutererwa intanga so turimo mareke twumvikane excuse me nimba zo debi yera niyo twihutishije nabyo bifatiza icya kabiri nyakuba perezida wa repubulika icya kabiri kijyanye n'ikingurube sorry twimpotinze imfizi z'ingurube yewe na maji twakoze indirimbo nyinshi koko barazanga pe barazanga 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 turi producer we nanjye nari umusani indirimbo zose barazanga naga umuzigo hanze turavuga tuti none reka tujye dukora amadega wenda Karisa John nazaye dufotora akadushyira kwa kundi yatwitaga harashya baragenda batumenya byibura bazumve ko ni indirimbo ari nziza tujya kuri yuti urumva hari hari akantu abantu bakamishi bajyaga banywera akabaga ahantu ho kurira oya hari akantu k'akarompwe gahari hari akantu gashinzemo k'akabeto karandi ko twicaragaho abantu bose bafite utuntu two kunywa imbere y'akabari kitwa Carrefour des Artistes noneho amajarabu yati ariko buriya twihagaritse nka hano Karisa John ntiyabifotora agatwika ndavuga ntariko icyo gitekerezo ni inyamibwa turayihagarika urumva Karisa John ahari ngo ahari nyine twexpectinga ko agiye guhita afotora bugacya bavuga ngo amuhanzi runaka na runaka kuko icyo gihe no kukuvuga izina waravuga uti byibura ari nk'umuntu umwe ubimenye yanga kudufotora tuti Karisa dore Karisa aranga Karisa wadufotoye ko twaraburira ati mugende nta nkuru barimo mugende umurwa mukuru wa Kigali witwa ngo iki umurwa mukuru wa Kigali bawita umurwa mukuru wa Kigali
umurwa mukuru wa Kigali I come look at this Simateus se buri uraho ego ngahongereje ngahongereje kira hirya banza ririmbeho gato bakira banzu uririmba unafite akakaji eh ririmba niji yasana mu gakombe ririmba urakoze ririmba aga mano yanjye ari ukuririmba nukugira gute nukunwa ka Ikibazo kiriho udukingirizo twarabuze Ikibazo duhura nacyo urabona turi urubyiruko turacyane muri adolescence Dayina Ubona umwana mwiza ukagira ubwoba bwo kuba wagenderaho ngende bitagushoka kizimba Amunyamuzima ko twifitiye rwose Sinzano yagiye yaradufashaga habona sasita zijo warakomangaga gutya ati ndi runaka urashaka iki bose ndashaka mituweli mfasha ndikumva Nikeneye kwamva twararenganye twarwo ibintu mu mugongo ntago tuki Uwo muntu wamenwemo igikoma Hm Uwo muntu byabayeho Wagize gute Dore uri muri babandi rwose Hm confirmed Graciano ufite imyaka ingahe anduza 40 hafa hanga myaka 40 uracyari ngarago nibyo yego njya kwa muganga barebe kugifite ubwonko mu mutwe eh aujourd'hui aussi c'est une chose eh le monde parankwi no wanze byinyuma ni umuntu turi kuvugana kuri telefone Neko yaragiye amera urubobi ku mutwe neza neza asa nko munsi y'inyanja. Ni uyu mupi n'umuntu we. Claudina. Tuko na muri kuvugana wa Ketra. Cyawo Claudina. Tuzibaho ngaho. Ah maheru, ni njye ari kuvuga gutyo. Unasa nk'umuntu wahombye. Nukanye baraguza birakureba se urantunze. Ngaho mpa telefone. Urantunze ndakubaza. Oya. Cyunzi bahore. Komanja gitifa zihano. Manga cyane naga ari kukunda. Wakomanga cyane urugiro rwanyu. None se gitiko twabona gutari gusohoka. Muhitamo kumena urugiro rw'akagari. Ariko abaturage bampaye ngo nyoborewe. None se ubuhungu siki kukubitishije umuriro Fred. Mwumbye iki se bwo? Gitifu ibintu nago bikwiye wagiye kundega. Ndo kubeshye ko nzabareka mukangiza ibikorwa remezo by'akagari nde. Uratuza kwangiza ibikorwa remezo se udukubitisha umuriro. Impuza w'ucyabanza bo bariko mwagiye kundega. Mama hirwe nkibonera ibiryo. Niyo nakora muri mwe mfa kuba nabandiye. Ngiye nshonje mbameze nk'ikibwa Niyo nakora muri mwe mfa kuba nabandiye Nzakorera ibiryo wenda ninshakanurike Nzakwereka isahani yanjye nukoraho nzakuvuna ugende Nuzamura umutwe mumene nde Hari igihe uhura n'umunsi mubi w'abagizi ba nabi ukanababomagura bagataha bataye kontorore kanabwo abazimu bose bicishwa reruye ntabwo intambara hose rwanishwa amasengesho aho ni rwanishwa n'ingoma dore uko bandeba ubusa umujura antera ngatera haleluya bibirira ibiraha turano visira Ele mone parankwi. Ngo tugiranye ibibazo none ngo turatandukana. Gutandukana nande. Uzi ngufu byansabye kugira ngo nsindire umutima wawe. Barakubeshye barakubeshye. Genda mu rugo uryame uruhuke unywa amazi ubyuke woge wiborose ukuri iki? Ejo nzaza dutangira twahe tugeze. Gutandukana nande? Barakubeshye. Acha brage wewe. Ndashaka kubabaza ikintu kimwe guys. Kimwe bakubwiye ngo
bafate amabanga y'ibintu byose watangiye gukora kuva wavuka uri kumva byose babishyire hanze cyangwa ufungwe imyaka itanu iwawe wahitamo iki ubwo na bya bintu byose ukorera mu rwihisho ikaza isi yose ikazabona n'ababyeyi bakabibona uri kumva niba uri umuja muguri kurya abana twa tubuno twawe twose tukazajya hejuru niba uri umukobwa nawe bari kukurya imishumi yajya yeguye mu kwaha byose umeze utyo wasabye ababyeyi bakabibona n'abantu bose cyangwa ugahitamo gufungwa imyaka itanu wahitamo iki njye mbaza ngo nahitamo iki wa bayita mayenda gatara cyeshe kagasubiguke urakabiyo nguje wacahawe rya naka gatori cyane ndiye narangiye gupfa nzagumana izo mfite inoryo se kari ronga mubiri cyo twavukanye inoryo n'limoni paranguye